Cumi Watangiye n'itanu. kujya mu mihango, burya n'indi iraza. Barakakudoma. Barakakudoma. Nanone iyo watewe inda na bamwe bo mu miryango, nk'aba uncle, uncle baturongorera abana, mwababyeyi, akamusimbira ayisimbizamo. Ye na bya bintu abakecuru banjye shazanye zo muri Kigali Boss Babies, apana big babies. Mukureho, ntabwo ari Kigali Boss. I'm telling you. Ni Kigali Look at Boss my face. Babies, harimo abakecuru. Ariko Siliva araho, chérie Siliva wanjye, ariko mana nkunda. Babatumiye. Silivi babatumiye, bungiye kuzajya kureba aho Siliva ajya gutanga igihembo. Mwah, Silivi ndagukora, mwah, ariko umukecuru pe, ariko ndagukora nyine. Cheftaine wabo ni Ariya Kuru. Aka ugakora mu gihe kingana iki? Akangakora mu isegonda n'iminota 15. Segonda? Eh. I want problems always. Yo haleluya, yo haleluya, yo kora, uranyibukije we. Yo haleluya, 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 haleluya. Nabonye yambaye y'umunyamurenge, alhamdulillah, Yesu ushimwe, haleluya. Kugira amafaranga ntabwo ari ko kugira ubwenge, uri kiwerewe. Yo narize amarira y'ibyishimo, yo eme nari nibagiwe sha. Imana ishimwe yitwikorereye imitwaro. Ikaba yayiza. Yandaye y'umunyamurenge nayibonye. Ceceka gasoma inguge urakaba iyo nguge wacaha. Kariya ni kaboyi nk'uko n'abandi babita ba Nuza, ba Mbappe n'ibiki byose, ndikorana gutyo ndi mutonya, ndabyakira njyewe nkakomeza football yanjye, kuko ibinshi intege ni byinshi, nabyo bampamagaye nyine ndabyakira. Ni nk'uko bamwe mu kibuga baba banambwiye ati ufite amabya turayamena. Fuck you, motherfucker. Nkabyumva nkabyihorera. Uzana nk'igihumbi ku munsi cyonyine, ariko uguha amahoro no gushaka umugabo w'umubosi, ufite imodoka yawe, ufite igitaje cyawe, ufite n'uruganda rwawe yaguhaye, ariko agataka kunyuza mwinshi, wakwishakira uwuhe? Kujya mu rugo rukennye rw'inzara ikirirwa ikurya, byo ni ibiki? Uri kiwerewe. Ariko ntiwaja gucubangana. Aho kugira ngo ube uri kohereza umukobwa wawe kubyinana n'umukwe wawe, ahubwo uri kujya guhera imbere ye ngo ni wowe ubyina. Hari icyo bita ubusirimu, hari n'icyo bita guhena mu bakwe. Ubu yaheneye mu bakwe. Buriya yaheneye umukwe. I want problems always. Numiwe niko wavuze. Arega reka mbabwire, niba ushaje, ukuze, ugeze aho utunga umukwe, hari ibyo uba ugomba kwibagirwa. Ubu se waba wabonye nyoko bukwe yambaye kuri, ugatinya kuryamana nawe? Biratangira mubyinana, kabiri musohokane, gatatu murarane. Ndumiwe. Nyine ubwo bishatse kuvuga ko umuhungu ntakigira nyirabukwe, afite abagore babiri. Muraho yemwe, muraho. Kwambara nk'ihene. Hari ibintu byateye ku bagabo muri iyi minsi, dore muri no mu mujyi mama ye, ibintu byo ugasanga abasore, abagabo bakiri bato, cyane cyane ku cyumweru, uzitegereze no mu makorari, cyo bita za ruhaya, usanga yateretse ubwanwa bugera aha. Icyo bita ubwanwa. Hari n'umugabo usuza ukabona ni ruhaya neza neza. Ceceka gasoma inguge. Wamusuhuza, turaho, ngo sha sha, hahirwa umugabo uzagushaka sha sha, ukabona ni ihene y'izuba neza neza neza. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Le monde part en couille. Sakwe sakwe soma karakurizaga karakurutaga waduriwe niwe nabajije, ndakwirukana. Ongera unsubire, ntabwo numvise. Karakurizaga karakurutaga waduriwe. Amabere ya nyoko. Kakasajya kakali. You are a stupid man. N'uruga. Wakishe ariko ndakwirukana. Ntabwo yanizaga nshaka konga. Wakishe. Cyica. Akanyarajisho. Uhita unakomeza ugenda. 70 years old. Uraceceka. Wibabaza umutima wawe. Urugendo mfite kwisi. Genda nyine, genda, nta muntu ukeneye. Kwambara n'amakariso yanjye noneho. Sako sako rwose. Soma. Bya pongo bya pongo. Kagari ka Nyabugogo, umugore yasanzwe mu nzu y'umusore baturanye, aho abaturage bavuga ko yari yagiye gusambana. Umugore ahubutse mu nzu y'umusore yirukanka akenyeye igitenge, uvuye mu basore kugira ute? Mpita mbinjirana mu cyumba n'imbaraga nyinshi n'umujinya. Nkigera mu cyumba nsanga umusore acyambaye n'ubusa, mukora no ku gitsina nsanga bamaze gukora ibyo bakora. I want problems always. Icyo ni cyo bite? Nabijugunye. Ceceka gasoma inguge. Co nabijugunye. Abijugunye? Usigaranye iki ubu? Usigaranye byose byose nabitaye. Umaze kubyimba. Ubwira yaka amatsiko afitemo amatsiko y'imyaka yawe. Imyaka. Bo ibigori. Nanje ubwanjye nzumirwa ndume koko. Icuro gucumba. Uri gucumba. Wewe Icuro gucumba. Cyose cyanditswe. Bo. Hakazamo cyanditswe he? Mu bitabo bya Zaburi bibiranduye muri Yona hajya ni Yona. Akanyanga mu mutaranda kakuro. Tuza ariko ujye wubaha Imana. Senga nyine. Imana ntabwo wasenga. Wasenga ukareka gusenga. Mu izina rya mu izina rya Izina rya Yesu si bararijyaga. Cyo ritamire. Ndumiwe. Satani wakuntumye umubwire ko utambuye. Tuza dusenge Imana. Ngo Satani nagusaba umwanya ngo kunywa inzoga uzamubwire nta mwanya umufitiye. Yes. Icyo uri gucumba kandi nabonye unywa gugwagwa. Imana ya Satani ubwo wowe yakotamye. Nze nkakubwira neza. Satani naguhamagara ngo usubire ku rumogi uzamubwire yuko iyo nomero idashobora kuboneka. Reka dusenge. Mana yacu turagushimye ko tutari indaya, ntaho dusambanaga mu izina rya Yesu. Umwana ntawe wamusengera. Uzasenga rero. Uzasengerwa. Cyo senga. Ntabwo nagusenga. Senga ibyo urasenga umuntu avanga. Twagiye. Aka ni amadeni. Senga. Aho tuza. Tuza twagiye. Nshobora ubirareke. Rara. Cyo ngasenga. Rire boba.